usobanukirwa ibyayo neza. Rimwe wenda ukagira uti barabeshya. Amateka atuye mu gihugu cyacu ni menshi kandi buramwe yose afite igisobanuro. Nta kintu cyabaye mu gihugu cyacu cyapfuye kubaho. Wigeze wumva ibyurushye umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yakubitiye umuzungu muri hoteli Foko? Ubundi byasaga nk'ikizira guhangana n'umuzungu benshi babonaga mu shusho y'Imana. Mbega yari nka nyagasani uretse rukara rwa bishingwe. Intana batatu wari warigeze kubikora ahangana Padiri Rupiasi, nayo bikaza kumugwa nabi. Ariko ubundi mu Rwanda rwo hambere byari sakirirego guhangara umuzungu. Ese kuki Rudahigwa yakubise urushyi uyu muzungu? Ingaruka zakurikiyeho ese ni izihe? Ese Rudahigwa yaguye i Bujumbura bivugwa akazi z'uburwayi, abandi bakavuga yuko yabaratera urushinge rw'ingusho, byaba ari cyo yazize? Nguhaye ikaze uyu munsi muri gahunda ibyashwe tubategurira, gahunda igamije gucukumbura amateka yaranze igihugu cyacu. Nitwa Prudence.